Skills TV. Never stop trying. Yes, ikaze rero kuri Skills TV. Uyu ni wa mwanya wo kugira ngo twunguke ikintu gishyashya. Uyu munsi rero tugiye kuvuga kuri WhatsApp ndetse n'uburyo ushobora kohereza ifoto cyangwa video ubyoherereje akabireba inshuro imwe udashaka ko abibika cyangwa bikorera screenshot. So ubikora gute rero? Nibyo bintu tugiye kureba muri aka kanya kugira ngo tujye twohereza ibintu byacu. Niba dushaka umuntu abibike ndetse niba dushaka bireba rimwe abirebe rimwe. Yes, ikaze rero tujya muri WhatsApp tukajya ko dushaka koherereza ifoto cyangwa se video, warangiza ukajya mu mafoto cyangwa se aho ukora video ugiye kohereza, ugahitamo icyo ugiye kumwoherereza. Wamara kugihitamo, ahari add caption hari ahanditse akabare rimwe ndetse n'akazeru kayizengurutse. Ako rero gasobanuye yuko ifoto irebwaho inshuro imwe yonyine. Iyo ugakozeho rero bahita bakubwira ko ifoto iri buze kurebwa inshuro imwe, warangiza ukahita uyoherereza uwo ushaka kuyoherereza. Ayibona nk'ifoto ariko bamuha warning ko ari buyirebe inshuro imwe. Yayirebye rero nta kindi kintu yayikorera, ntiyayikorera screenshot, ntiyayisevinga, ni ukuyireba kandi nabwo inshuro imwe. Yes, ngubwo uburyo rero ushobora kohereza umuntu video cyangwa se ifoto akareba inshuro imwe. Yes, kora like, subscribe, ushyireho comment ku kiganiro twazagukorera ubutaha, kandi niba wakunze iki kiganiro ushaka kugira undi gisangiza, kora share kugira ngo kigere no ku bandi. Thank you.